Deconnect kwera subscribe ariko kandi ntugende kugenda ukoze kuri notification unasharinge kugira ngo byose bigende neza cyane. Izereka makuru y'imikino tere muri equipe ya Rayon Sports numero 11 kabisa amaze guhabwa umukinnyi muhire Kevey wo mu gihugu cya Oman mu equipe ya Salam. Uyu mugabo yaguzwe iminsi zigera kuri enyerekeza muri equipe ya Rayon Sports. Byakomejwe cyane kugenda bigaruka mu itangazamakuru ndetse n'inyamakuru bigiye bitandukanye bajya navuga ati confirmation iri hehe dereko equipe ya Rayon Sports yamuhaye iminsi zigera kuri ebyiri umusore akayanga equipe ya Rayon Sports ageze guki kubakabe dereko yifuzaga esheshatu bahuriramo hagati rero uyu musore akubita amasezerano kabisa y'amezi abiri afashe equipe ya Rayon Sports ariko byanakundi equipe ikaba yamusinyisha n'indi sezo itaha igihe uyu musore yaba nta equipe yabonye yo kujya hanze aza kumumera equipe ya Rayon Sports. Uko byagaragaye rero mu kicicyo cya equipe ya Rayon Sports kuri office yabo bahisangirekana ndetse kandi ari gusinyamana nimero 11 umuyobozi wa equipe ya Rayon Sports. Birangiye gato cyane undi musore bamwita Eritier Ruvumbi kuba mu gihugu cya Congo. Uyu musore yavuye kandi mu gihugu cya Maroc aho yakinaga mu kiciro cya mbere ariko bitewe n'uburyo afite ikibazo cy'imvune yameze nawe adafite ekipe kugeza kuri ubu ngubu. Uyu musore yerekanwe muri ekipe ya Rayon Sports ndetse w'imyaka 26 biravugwa cyane ko yatanzwe iminsi zigera kuri esheshatu ndetse akaba agiye gukinira ekipe ya Rayon Sports mu mezi agera kuri abiri ariko kandi ari mu biganiro bivuga ko igihe cyose yaba atabonye ekipe yindi yagera gutya rwose agakomezanya ekipe ya Rayon Sports nta kindi gihembo cyangwa se nta yandi mananiza yaza muri ibi bintu bya ekipe ya Rayon Sports. Uyu musore ni Eritier Ruvumbi ariko kandi si we wenyine uri kuvuga muri ekipe ya Rayon Sports dore ko no kurindi ruhande hari undi musore urimo kuva mu gihugu cya Gabo. Uyu musore uva mu gihugu cya Gabo bita Junior Mbiano Obiang uyu musore nawe kabisa biravuga cyane ko ari umwata ukomeye cyane wavuye mu ikipe ya Benguidi yo mu gihugu cya Gabo. Uyu musore yitwa neza muri Champions League kugeza kuri ubu ngubu biravuga cyane ko agomba kuza gufasha ikipe ya Sport mu bijyanye no gutsinda ibitego ni rutahizamu ukomeye cyane kuva mu gihugu cya Gabo. Kurundi rwa rene ekipe ya Gasogi United abanya Brazil babiri bose bavuye mu gihugu kabisa cya Brazil ariwe Dos Santos Ajos ndetse na Diego Ribeiro. Uyu musore aba basore bombi kandi babiri kabisa bagagari ku mukino ekipe ya Gasogi United yari ifite na ekipe ya Estudio Kigali dore ko ekipe yakomeje kugenda nayo yitwara neza. Abasore bakaba bagaragara ko bafite ibyo bazaza gufasha ekipe ya Gasogi United dore ko umwe muri bo ari umwataka undi akaba akina inyuma y'abataka hagati ku icumi cyangwa se kuba yakina ku munani. Abasore mombi rero bategejweho byinshi mu ekipe ya Gasogi United dore ko ibikomeje kugenda bivuga ko iyi ekipe ndetse n'andi makipe hano mu Rwanda agomba gukomorerwa akemererwa kuba yakinisha abanyamahanga barenze batatu nk'uko inama baganiye kuri uyu munsi abayobozi bagana na komite ya Kuferwa Fancasi yabuye na Marseille bavuye mu ekipe ya Espoir biravuga cyane ko agomba kuzamura umubare w'abanyamahanga no gutegereza tukareba ese niki cyavuye muri rusange bamaze kuduha imyanzuro. Yitwa Mohamed Salah uyu mugabo yageze gutya rwose akomeza kugenda yandika amateka mu ekipe ya Liverpool yageze gutya rwose atsinda igitego kiri hejuru ya 20 muri sezo eshatu zikurikiranye niwe mwataka ubikoze mu ekipe ya Liverpool kugeza kuri ubu ngubu akoze andi mateka. Nitwa Mohamed Salah nyuma yo gukirwa kapiteni mu ekipe y'igihugu cya Egypt twakomeje kugenda tubigarukaho. Yitwa Florentino Perez uyu mugabo kabisa akomeza kugenda avuga ati nta kipe ifite ubushobozi ko yava muri Super League ariko kandi biragoye cyane ko amakipe yavamo. Impamvu babikoze ni ukugira ngo barebe ko bagabanya speculations cyangwa se amagambo yavugwaga n'abafana ndetse n'uburyo abafana bakomeje kugenda bashyiraho igitutu atari kuvuga cyane. Turakomeza. Yitwa kandi Watford yageze gutya rwose yongera kugaruka mu kicu cya mbere kabisa nyuma rwose ya sezo imwihipe imanutse yongeye rwose igaruka mu kiciro cya mbere bigaragara ko yari byari byishimo cyane ku bakinnyi bagiye batandukanye barimo Chan Jab ariko kandi n'abandi bagiye batandukanye yageze gutya bakajya nafashe ikipe kuba yazamuka mu kiciro cya mbere mu gihugu cy'Ubwongereza. Hasta la vista.